Ikindi kintu nakoze, ariko njye ntabwo ngize nyikora njyenyine, urebye ni nk'aho twagikoze nk'abana bo mu rugo. Duteka ibishyimbo, duteka ku nkwi. Noneho hari ukuntu amashyiga, urabona ko aba ari atatu, noneho gutya ku ruhande hari mu nguni hari inkwi, inturusu zifite n'ibibabi nyine. Noneho inkwi ziraka, hari ukuntu zaka zikagenda zishira mwo imbere mu mashyiga, zikakira inyuma. Ruraka rwakira ku ruhande, rufatishisha amashami y'ibyo biti, araka. Inshuti yanjye, twatwitse, njya nibuka ukuntu twatwitse inzu wanjye nkumva ndumiwe. Araka, amaze kwaka aragenda afatisha izindi nkwi. Rero biraka, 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 biragurumana, bishyitsa kuri purize yo mu gikoni. Noneho bifashe purize yo mu gikoni irashya, n'amabati yo mu rugo arashya mu gikoni. Biragenda bifata muri salo, biraharenga, bishyika ku muhanda, kuri fusible yari ku muhanda. Inshuti yanjye, twari turi kureba agasobanuye muri salo baga ku muhanda iwacu. Tugiye kubona tubona fusible iraturitse, tubona televiziyo tya, tubona umuriro muri cash power, amashanyarazi, ibishashi bitangiye kumanuka. Abana tuvuze induru ngo inzu ngo harahiye, harahiye, twumva utazi icyabaye, ariko twatwitse. Uri kubyumva? Sinzi ukuntu brother wanjye mukuru yagiye nyine, twari turi hanze, arebye tubona mu gikari hari gucumba umwotsi ku mabati. Aba we yari azi ubwenge, ari mukuru, yaraturutaga. Mukurikira bwa kabiri, aba agiye mu rugo, agiye mugasanga twatwitse. None arangije ahita azimya, azimya biranga. Dufata abantu barafata ibitaka barazimyazimya, barangije bahamagara papa wanjye ati: "Muze, abana bawe bagutwikiye inzu." Papa yaje atarwiyambitse, kubera ko papa wanjye ari umunyamahoro, nawe yapfa gukubita nyine abana. Araza azi ngo nyine ngo batwitse. Kuko nyuma twamubajije aravuga ati: "Ni ukuri ko nari nzi ko mwansubije ku isuka." Nyine twamaje bamufite dukubise, atubwira ngo yazi ko twamusubije ku isuka. Ahageze asanga inzu ziracyahagaze, hahiye igikoni, amabati gusa, nabwo aratwihorera. Sha, papa wacu ageze mu rugo, aho kugira ngo adukubite aratubaza ngo: "Mwariye kamembe?" Utekereza, twari dufite ubwoba, nshuti yanjye, ko twari tuzi ko papa wacu ntabwo yapfa kwita umwana gutyo nyine. Aracunga, ukomeza ukagira ibikosa byinshi, akabona gukubita. Uwo munsi ntiyadukubita, aratwihorera. Noneho nyuma haciyeho nk'icyumweru, tuzi ngo byararangiye, tujya kureba umupira, tujya kureba match, zika match kandi nimugoroba sha, ngo umurenge ngo wa runaka, ngo hano na hano, ngo wakinye ntiwaha, biba bimeze ngo bishyushye. Natwe dusiga tudafunze inzu, tujya kurebera match. Uzi ibintu byatubayeho? Papa yararasanga inzu zose zirarangaye. Yibuka ukuntu twamutwikiye inzu, yibuka udukosa ko twagiye dukora. Inshuti yanjye, aragenda aratwegeranya, aca inturusu, yajyaga afata inturusu akayizingazinga, akayizingamo gatatu, nyine ari utuntu tworoshye nk'uko wafata nk'utu ngutu, rero nk'udushami dutatu, ukatuboha kakavamo inkoni imwe. Yadukubitaga iyo nkoni, yadukubitaga umukandara. Yewe, dusanga harafunze ku gipangu. Twese turabaza: "Ninde wafunze? Ninde wafunze?" Tubaza mama ati: "Wapi, sinzi wafunze." Twahamagara papa ati: "Singiye ko mubizi, narinde mu rugo, sinigire ku kazi." Twese turabazanya, turabazanya, dusanga ntafunze, ariko tukaba tuzi ko papa yagiraga ako kantu ko gusanga twafunze nako tutafunze, agahita afunga urufunguzo akarutwara. Brother wanjye nkurikira, umva, yari gentle, yari gentle, yurira ibipangu arwana, ewana aba arirashe. Yinaze mu gipangu, ashyitsemo ahita asanga papa yicaye aregamye, ati: "Aha wowe uciye nduriye, aha ni amabandi ntunze." Pya pya pya, aramukubita. Twumva noneho yanga gukubita umwana akarira, yaragukubitaga ku buryo n'umuntu uri hanze atari bumenye ngo habaye iki. Arangije natwe arakingura, sha, twari inkoni. None papa acumva ukuntu yari ameze nk'umusirikare, ariko uriya musaza ashobora kuba yarabaye umusirikare tutabizi, ariko muzehe ntabwo ugeze umusirikare shamye. Papa wacu rero ikintu yadukoreye, inshuti yanjye, yaradukubise. Yabwiye mama ateke, mama arateka, adutekera inyama, adutekera n'ifiriti, nyine ibiryo abana bakunda. Ariko inkoni turi kureba inkoni, twicaye muri salo, inkoni iri mu nguni. Mama atuzanira ibyo kurya turarya. Noneho kuko icyo gihe papa ntabwo yakundaga umwana nyine usigaza ibiryo, waruraga ibiryo uri bushobore ukabirya ukabimara, wakoma udahaze ukiyongera. Ntabwo nyine yakundaga umwana usigaza ibiryo. Ikintu yadukorera n'uwo munsi, bafashe ibiryo badushyira ku isiniya aho turi burye twese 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 twese, turarya tugeze hagati biratunanira. Yewe, arangije aravuga ati: "Hano nta nkoko zihaba, nta mbwa zihari musigariza, nta bana musigariza, mugomba kurya mukabimara." Twarabyihase handi wumva domo bigiye kugaruka, tunywa n'amata. Dusoje papa yaradukubise, papa yaradukubise. N'uyu yagukubita agambaye ubusa, habe n'akenda k'imbere ubu sa. Yamara kugukubita yakunogereje, yakunogereje, agafata amazi akonje akayakumena kugira ngo utabyimbirwa. Mana we, uriya musaza wa musaza, mana yanjye, warahanaga! Mbega umubyeyi! Umva rero, niba mukunze story zanjye, mukore subscribe, mukore like, mujye muri comment mumbwire, nzajya mbahereza utundi tuntu twiza cyane cyane ariko.